এখন সেমিনারে ওনে আমাদের ফিচার করতে রাসবে কিছু চাকা নিয়ে এটা কিছু কিছু চাকা ওকো উনি পুরি বাবা নো কি গাম দিয়া ইবি নম্বর তো কোরা নোকো দিসানু হেরে কানুবা মাকা আর কি মনে তেরুন জামবো ইনদে মুকি মো মুজে গে বসমা মুজি কুরু মনাকা আকাবে কোগাবিয়া ইনারি কিও bizi kitabo kutya tukiga kuva ku murongo ku gice cya mbere ukagisoza iyo umuntu yashatse gukurikira arumva mu gihugu reka dusome nanone abagaragatiya igice cya gatatu nasomaho gatoya sindinda ariko nasoma igice cya gatatu ku murongo wa mbere kugeza ku wa cumi na gatanu ndabareba basome wenda sindinda mu gihugu ariko nasoma Abagalatiya igice bitatu umurongo wa mbere tugende tugere ku murongo wa cumi na kane yemwe Abagalatiya b'abapfapfa ninde wabaroze mweretswe Yesu Kristo mwubambwe ku musaraba mu maso yanyu ibi byonyine nibyo nshaka ko mumbwira mbese imirimo itegetswe n'amategeko niyo yabahesheje umwuka cyangwa se nuko wumvise ukizera muri abapfapfa mutyo mwatangiye iby'umubiri mwatangiye iby'umwuka none muherukije iby'umubiri ya mibabaro myinshi mwababajwe mwayibabarijwe ubusa niba yari ubusa koko mbese ibaha umwuka igakora ibitangaza muri mwe ibikoreshejwe n'uko mukora imirimo itegetswe n'amategeko cyangwa n'uko mwumvise mukizera kuko Aburahamu yizeye Imana ikamuhaniriza no gukiranuka mumenye yuko ari nako abiringira kwizera ari bo bana b'Aburahamu kandi ibyanditswe byabamenye bitaraba yuko Imana zatsindishiza abanyamahanga kuko bizeye bibwira Aburahamu ubutumwa bwiza bw'ibitaraba biti muri wowe nimo amahanga azaherwa umugisha nuko abiringira kwizera bahanwa umugisha n'Aburahamu wizeraga abiringira imirimo itegetswe n'amategeko bose nibivume kuko byanditswe ngo havume umuntu wese udahirimbanira ibyanditswe mu gitabo cy'amategeko byose ngo abikore biragaragara yuko ari nta muntu utsindishirizwa n'amategeko imbere y'imana kuko ukiranuka azabeshwaho no kwizera nyamara amategeko ntagira icyo ahuriyeho no kwizera ariko rero uyakomeza azabeshwaho nayo kristo yadutunguriye kugira ngo dukizwe umuvumo w'amategeko ahindutse ikivume ubwacyo kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese umanitswe ku giti kugira ngo umugisha w'Aburahamu ugere no ku banyamahanga bawuheshejwe na Yesu Kristo kwizera ubone uko uduhesha wa mwuka twasezeranijwe twakirendeza ijambo ry'Imana bavandimwe hano kuri iki gice murumva Pawulo yavuze amagambo menshi yari yane yasubiramo kenshi icyo gituma mwarumva umuntu ukuyemo ukabwira ngo ni yayane bize nk'uko apotre yabivuze yavuze ngo nta kwemera kwari kuri we yashakaga kubabwira ukuri nta kundi abanyarwanda bavuga ngo ni ukwanga gusa kuko bari byavanze iyo umuntu avuga ngo yewe ni nde wabaruze iyo umuntu atanga iryo jambo abagaragaza kuko ibyo bari bumvise uko bari bamenye uko bari barakiriye noneho yabonye ko byahindutse ukundi iyo umuntu ubonye kujya wari umuze bwaca ukabona yahindutse undi umuntu aba akamubwiranza ese umuntu ntiyabuze uyu muntu yabaye icyo gituma Pawulo hano yabwiye Abagalatiya yari amaze kubizera neza kuko yari abafite amaze kubabwira inyigisho za Yesu Kristo ababwiye agakiza kariko bamaze kwakira umwuka wera bawufite umuntu ashobora no gutangirwa ariko afite umwuka wera kubera izindi nyigisho bari bamaze kwakira kuko babitubwiye bamaze kuzumva noneho baravangura neza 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 nawe bariga
mara kwibura arabwe tundo no mabatiya abantu nasize ngira ubwanje nabwirije kababwira ubutumwa bwiza mukakumva mukakira umwuka wera kabone muri abantu bakomeye abakristo bakomeye none byagenze gute ninde wabaroze mwabaye abapfapfa bingana gutyo muri iki gice ndatenza cyane ndavugamo amagambo atanu muri iki gice hano dusomye n'ahandi tutasomye ukomeze kiriya gice ugisoze kirimo amagambo agera kuri atanu ijambo rya mbere ritubwira ko twatsindishijwe no kwizera amen ibya kabiri tuzakurebamo ni akamaro k'amategeko bamaze no kukatubwira ndumva ndahatsinda cyane icya gatatu natwe twahawe uwo natwe twahawe umugisha uwo imana yasezeranyije aburahamu icya kane umuvumo w'amategeko icya gatanu ubumwe tubonera muri yesu kristo yesu ashimwe wenda jacques nansomere aho ngaho ubumwe kugira ngo ntaza gusa gusoma nambara ansomere aha hanyuma rwose umurongo wa makumyabiri na gatandatu igice cya gatatu umurongo wa makumyabiri na gatandatu aravuga ngo mwese muri abana b'imana ntibiyerekejwe no kwizera yesu kirisitu komeza gato kuko mwese ababatirijwe muri kirisitu muba mwambaye kirisitu ukomeze none ntihakiriho umuyuda cyangwa umugiriki ntihakiriho imbata cyangwa umudendezo ntihakiriho umugabo cyangwa umugore kuko mwese muri umwe muri kirisito yesu haleluya nanjye bintu bitandukanye ariko ndabivuga neza niba utarageze ntabwo rwose numva nyakiriza cyangwa ngo ngenzi gutsindishirizwa n'amategeko nako gutsindishirizwa no kwizera kutari amategeko gutsindishirizwa ni ukuvuga ngo ni umuntu uri mu rubanza uri mu rukiko kandi urukiko ukaguhamya icyaha bamara kuguhamya icyaha byanga bikunda baragukatira hakaboneka noneho ugukatira noneho watsinzwe ubwo watsinzwe ngewe nyarwanda mu mwanya haleluya we watsinzwe byarangiye muri inzu yamwe ngo twatsinzwe mu rubanza mbe ntunganitse twatsinzwe mu rubanza uwe nta kibi yari yakoze ariko none wavuga ati wowe wavugira ngo upfe ngewe reka manike ngewe mazire nimara kubazira mwe mubabere ariko ibyo byaha dushaka kwikundiraho tubikura yesu abihane ingwe hanyuma nyine ngo yagewe ngo nibyo byaha ibyo byaha tubyikorerera kubera iki tujya tubikura nimba yesu yarabizize kuki ntiyemera kuko yabizize ngo nongere wumve umwere twatsinzwe mu rubanza twebwe twaraba gupfa ariko yesu we yemera gupfa mu mwanya wacu ubwo yemeye gupfa rero ngewe mbubwire haleluya ibyo ni umwere ijana ntabwo turavuga ngo turaba kiranditse turabe si ku bwanyu ariko ku bwa kirisito yesu wapfuye nta kindi ntabwo si ko batubwiye ngeretse ikindi mbasha ntacyo nababuze ariko yesu wabambwe kandi azi icyaha birahagije icya kabiri twavuze ko akamaro k'amategeko uzerekana inda yawe akamaro k'amategeko ndayaka amategeko bayahawe ryari ariko tuba tuvuga amategeko mukagira ngo niyo mihango najya amategeko icumi ntatureba reka mbabwize n'amategeko icumi ntatureba ntumve neza kandi ushaka gusobanuza barahari gusobanura amategeko yose mose yarahereye ku musozi sinayi usome hariya mu kuva yarahereye ku musozi sinayi cyagihe yagiye ahabwa aya mategeko imana iramubwira ngo dore amategeko aya mategeko ugende ujye kuyaha bariya bantu aragenda yamaze iminsi mirongo ine agarutse asanga bagize gute batangiye gusenga iki ibigirwamana bari mu bigirwamana bazanye ikindi kintu kitari imana
urumva abantu twananye byara hanyuma umuntu akayishyira akavuga uzashobora uzashobora yayo ko byatumye amen aravuga ati aya mategeko yose genda uyabahe kuko ashaka kuyoborwa nayo ngaho ntagenda abayobora ariko wari umugambi w'imana nuko pasikari wari umugambi w'imana imana yari yaratanze izi neza ko azabananiye imana se kugira ngo yabikoze hanyuma bananiye iratunga reka da yayatanze izi neza ko umuntu azamwegurwa n'amategeko hanyuma ukayamanuka ukavuga ngo ndanani uzi abantu bashi abantu barashi abantu bakoraga icyaha bakabateranya abantu bakora ibyaha bagateranya abantu bakora ibyaha bagateranya ariko kwari ukugira ngo hagaragare icyaha gukiranuka kw'imana kugaragare ko kudapfa kuvogerwa ko nta wagushobora n'ubwo yakora ibyo haleluya nta wagushobora iyo abitanze muri mani munanirwe umanike amaboko nicyo yatangiye amategeko noneho amategeko y'imana tumenyesha icyaha arakomeza ara iyo tuvuga ngo twubahiriza amategeko icumi iyo tunabivuze ese isabato mujya murayubahiriza isabato abadive baragerageza ariko ntibayubahirize burya afite amategeko isabato igira ngo yari ifite amategeko yawe ariko ntibajya babikora umushoboro hari metero batagenda ku munsi ariko barabaha bakajya gusengera ikibuga burya aba yatangiye igitego cy'isabato nubwo yasenze ku wa gatandatu ariko isabato aba yagiye amategeko arananiye ariko atubera umushorera atugenda kuri kirisito haleluya atugenda kuri kirisito yesu yaravuga ati bayi uyu nguyu yari umupedagogi ba bandi b'abana bashorera bakajyana kwa mwarimu nawe yatuzanye tugeza kwa mwarimu atugeza ku buntu atugeza ku gakiza duhawe yesu amategeko arasezeye haleluya yesu aravuga ngo ndabacungiye iyo tugezeho abantu barimo bari kuboherera ubutumwa ngo bakore ibyaha oya ya mategeko turayubahiriza tukarenza naryo icumi kuko umwuka uturimo utwereka icyiza ukatwereka ikikora icyiza ntukavuge ngo nitegeko hari ibyo utazi n'ibitari iyo ngayo icumi hari ayandi tugomba kubahiriza atari ariko twarabinanye ariko imana ishinzwe uko duhangisha gatatu twavuze ngo natwe twahawe umugisha uwo imana yasezeranyije aburahamu haleluya mbabarire ndarenze ni ukuvuga ngo aburahamu imana yari yaramubwiye ngo yewe aburahamu nubwo wabuze abana ariko ngo urubyaro rwawe niho nzahera amahanga yose umugisha hariya mu itangiriro uwo mugisha rero ntabwo ari kuko yari umuyuda nta munyarwanda mu by'ukuri neza uzahurira n'umugisha we ariko umugisha w'aburahamu mwibuke mwari wa heburayi yaravuze ngo babireba bagakurikira bakabyishimira bigatuma baba mu mahema aburahamu ubwo yabaye mu mahema yagakubatiza ategereje umugisha w'imana yakobo na isaka baba mu mahema bategereje umugisha w'imana umugisha bari bategereje se ni ni kirisito yesu haleluya byatumye baba mu mahema kugira ngo natwe yesu kirisito naducungura tube bene aburahamu tuba abana b'imana tuzaragwe iby'imana yasezeranye ibyo byose ushatse kubisoma soma ya mubaye efeso igice cya mbere ku murongo wa gatatu kugera kuri cumi na rimwe uzahasanga imigisha yose ubonera muri kirisito iyo yose twayihawe kubera ko kirisito aducungura iyo migisha y'aburahamu natwe twayihawe kandi umuvumo w'amategeko buriya amategeko nk'uko tuyakubwira ushaka kubisoma neza twabisomye hano mu magaratiya wahabona umuntu wese utangira imibare kubahiriza amategeko yose avuga umuntu utayuzuza yose agomba kuvuma ntushaka kubisoma neza bakotinze icyo cyanditswe pawuro yakivuze kivuye mu isezerano rya kera mu gutegeka kwa kabiri ibice makumyabiri na birindwi kugororwa makumyabiri na gatandatu yagendaga ababwira amategeko umuzubaye ikingiki bakavuga ngo amen noneho uko uvuga ngo amen ngo bibe gutyo niba utacyubahirije rero hari igihano cyacu tuteganyije nimba ari amabuye agombaga kuguteganya kubera ko utubahirije rya tegeko kandi uragenda ni itegeko ry'imana ry'igihugu ugomba kubyubaha utabyubaha ukabihana ubwo ni ukuvuga ngo bagombaga guterwa amabuye ariko ari ngo havuge umuntu wese udahirimbanira gusohoza amategeko none se kuri twebwe tubizanye kuko umuntu yitekereza nanjye nishyizeho sinzi
naka wanu kumere mutu kuri nabya ho wewa wanu kumere nabya ho iyo bya kuba ku mitege ngiye kuba yizi ariko pe nari kuri kagos ariko nari zimana nyagasa imana ihunda itangaje abantu bagiye kuri mikumu mu rabu iyo mikumu mu kuri yabateke ku busha tukunga inda ukanarwa mwana mwe gusa yose wiki uzayo bahangu bakuri nubura rimwe gusa ukagwa mu genda gerageza ngo bisigirwa nabo ndetse ngo rini ukareba barya bakora ibindi n'ibyo byayo byo gusukura abafarisa abafarisa bashaka kureba ibyo bakoraga ibyo badakora bagasama abandi bakapagara ahubwo ari byo twese twaratsinda niko yabitanye mu baro bice bice bitatu mu maro kunyaga mu twakoze ibyaha bifashije ubwiza bwiza twese twakoze ibyaha ariko imana itanga ibitanga imbusa iduhera yesu kristo kwiyo gatanu ndashoboye avuga ngo ubumwe tubonera muri yesu kristo amaze kubabwira ibyo byose none aravuga ati noneho bariya bayobora bashaka kubirata kubona ariko iyo tumaze kujya muri kristo yesu iyo tuzaba turimo ntabundi mpamvu uzaba ukirimo murabizi ko ari abantu bariya bantu b'abayuda basuzuguraga abagore cyane bakavuga ati abagore nta gaciro nta ntabwo bari bafite nta mugabo nta mugore muri kristo yesu nta mbata nta mudendezo ariko muri kristo yesu twese rero bavandimwe nicyo pawulo yashaka kubwira abagaragiye muri iki gice cya gatatu imana ikomeje